Yes, turongeye turabasuhuje inshuti bavandimwe bakunzi ba Nzuri Business Group Limited. Reka twizere ko mukomeje kugubwa neza aho muherereye hirya no hino ku isi nk'uko duhora tubibifuriza. Iyi rero ni kampani yanyu ya Nzuri Business Group Limited, kampani ibagezaho imitungo itimukanwa igurishwa, ikodeshwa, ari nako kandi tumanaginga imitungo yanyu mu buryo bugezweho mu byo twita property management. Si ibyo gusa rero kuko turanabubakira amazu meza nk'iyi ngiyi kandi ku giciro cyiza kibanejeje. Ndagira kandi nkwibutse yuko ushobora gusura website yacu ya www.nzuri.rw, hanyuma inzu nk'iyi ngiyi ukayibonaho, warangiza ukayisura ndetse ukivuganira na nyirayo. Jyayo rero uhagurishirize inzu yawe utiriwe uca ku wundi mukomisiyoneri uwo ari we wese, yewe natwe, cyangwa se uhagurire inzu nta kindi kiguzi bigusabye. Urakurikiza amabwiriza y'ibyo uhasanga, hari za fomu zikuyobora, biroroshye cyane, ni nzuri.rw. Nk'uko rero muri kubona iyi nzu ni inzu nziza cyane ya kadasitire iri hano mu mujyi wa Kigali rwagati mu karere ka Kicukiro ahazwi nka Kabeza. Kabeza rero ku bahazi, Kabeza ni nini, ariko iyi nzu iri, ushatse uvuze yuko iri n'i Remera cyangwa mu Giporoso ntabwo waba wibeshye, kuko iyi nzu iri hafi y'isoko rya Kabeza. Iyi nzu rero uvuye i Remera rwose uyigeraho ni akanya gato cyane, ni urugendo ushobora gukoresha nk'iminota 10 cyangwa 15 n'amaguru. Iyi nzu ikaba ifite ibyumba bine binini byo kuryamamo, douche na toilette eshatu, salon, salle à manger ndetse na cuisine iri moderne. Si ibyo gusa rero kubera ko iyi nzu ifite kandi annexe. Annexe twavuga ko igizwe n'icyumba cy'umukozi, stock ndetse na cuisine. Iyi nzu rero ifite kandi parking y'imodoka ebyiri cyangwa eshatu hamwe na jardin. Iyi nzu ikaba iri kuri kaburimbo yo muri karitsiye ariko hafi cyane ya kaburimbo nini cyangwa se kaburimbo principale. Ni inzu rero iri hano hafi y'ibikorwa remezo byose, hafi y'isoko rya Kabeza, hafi y'i Remera mu Giporoso gare, hafi y'ikibuga cy'indege, hafi y'amavuriro, hafi y'amashuri. Ni inzu iri ahantu heza cyane kandi igezweho, yubakishije ibikoresho bigezweho kandi biramba bikomeye, yubakishije amatafari ahiye. Iyi nzu ntikwiriye kugucika nyabuneka kuko irashaka amafaranga make cyane, 160 miliyoni z'amafaranga y'u Rwanda ziganirwaho. Kuri 160 miliyoni zonyine iyi nzu urayegukana kandi ziri négociable. Komeza rero ukande subscribe cyangwa se s'abonner, tujye tubana umunsi ku wundi gatanu kuri gatanu. Iwacu muri Nzuri Business Group Limited, umukiriya ni umwami, tubaye ikaze. Nkwibutse nanone gusura www.nzuri.rw, aho ushobora kugurira cyangwa ukagurishiriza nta wundi muntu n'umwe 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 wivanze mu byawe, ubwo ndavuga twebwe abakomisiyoneri. Ni karibu cyane rero iwacu muri Nzuri, umukiriya ni umwami. Ushobora kuduhamagara kuri 0788486797 cyangwa se 0781330123. Si ibyo gusa rero kuko ushobora kudusanga ku zindi mbuga nkoranyambaga zacu: Instagram, Facebook page, X, TikTok, WhatsApp channel, ni nyinshi, ni nyinshi, hose hose twitwa Nzuri Market. By'umwihariko kuri website yacu ya www.nzuri.rw, aho ushobora kugurira cyangwa ukagurishiriza uvuganye n'umukiriya cyangwa nyir'umutungo direct. Ni karibu cyane rero iwacu muri Nzuri, umukiriya ni umwami, turabakunda cyane. Ciao ciao.